inkuru yanjye yatangiriye kwa shitani ngaho Satani zose wose wibibi byose okay nuko twagiye nidutimbe yatangiye kwa Satani bakora inama ikuzimu bavuga batore ya muntu se urucubangamira ukora ivuga butumwa katwaka abantu zana bakoze ibimana bakabwiriza bakagira gute twabikwara iki ehe vwati reka tumubangamire muri ubu buryo dukoresha ibi nibi gutyo bakubankorera inama barabyanzura nyine umugambi wabo cyo koze ntiwagezweho koko bashakaga guhitana ubugingo bwanjye nubwo wenda mfite ibikomere ariko basi ndacyariho ndahumeka wenda rekaba ariko mvuga noneho inama imaze gukorwa rero bagize ibyo bakora kugira ngo batangire kugira ku ntego cyo koza biza kurangira nyine batayigeze hariyo mpamvu nkiriho mungihumeka umwuka bazima yego Je kamana rero avuye ikuzimu Imana iramuzuye ariko nubwo shitani yamugambire ibi n'ibyabaye wahuye n'abaruzi Emi nahuye n'ibintu byinshi pe muri iki gihe maze narabuze cyambere narindi narindwaye kandi ndwaye umuntu ntabibwiye atashobora kubimenya ndwana urwo rugamba rwana nabyo ntuje kubera ko uburwayi narindwaye bari barandoze hari uko n'umuntu avuga ngo iyo umuntu avuze ngo bari baramuroze ngo bari kwiteza abarozi n'ubundi bamuroze cyangwa bamuroga ariko njyewe numvishe nabivuga kugira ngo abantu babe maso kandi basenge kubera ko njyewe muri njye mu kurogwa ntabwo ikintu cyankomerekeje cyane ari uburozi ahubwo nakomerekejwe cyane no kurogwa n'abantu niringiraga cyangwa nizeraga yuko ari abakristo ara bakozi b'Imana baza kuri izi kamera bagakundwa bakashuka abantu bakazana ubutumwa Imana iradutumye ibini ukabona abacuranzwe bayobotswe mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko abo bantu ukamenya ko bahacuza umugambi banawugeraho wo kukugirira nabi bagakoresha uburozi emi icyo kintu nicyo cyankomerekeje kurenza ibintu kurenza no kuba waburiye yego kuba naburiye ni kimwe kuko nabandi barabuye ntabwo ari uko ukora ubupiyara su kugira ngo mpakwe su kugira ngo mpembwe naba narakize nanjye nibyo nibaza naba narakimbo ntabwo ndi gushaka kwereka abantu yuko ndi umukene batagira ngo nje gusabiriza aramutse igitondo cyiza Joel ndamugaruye ariko avuye habi avuye kure tugiye kugaruka rero ni kwa kundi dusimbuka tukagira gutya tukagira ku biganiro tugarukaho kenshi bifasha abantu buhamya ijambo ry'Imana amakuru bivugwa muri gospel hanyuma rero njye ndikuzo Emmy si ubwa mbere mwumvisha iryo jwi uyu munsi rero ngarutse kuyoboka Imana ndi kumwe na Joel ndifuza ko Joel abasuhuza Joel waramutse Ngaramutse neza kandi muraho bantu b'Imana Yesu ashimwe cyane ndatangaye kumva ijwi ryawe kuko tumaze iminsi tutaryumva yewana narimbuze nari maze iminsi nyine ntari gukora bitewe n'ibibazo by'ubuzima ariko ndashimira Imana yuko idutije irijwi ubu noneho tukaba dushoboye gukora nyine no kugaruka mu kazi nk'uko bisanzwe suhuza abakunzi bawe ya mwese bakunzi b'Iyobokamana TV ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo muraho murakomeye Yesu nashimwe cyane natangira nshimira cyane abantu bajyaga banyandikira bambaza ati Joel ko byagenze gute ko nta biganiro ukora ko wabuze amakuru yawe ni meza mbese ukabona ko hari abantu burya baba bakwitayeho abo bantu bose rero ndabashimiye cyane kandi n'abatarabashije kuvuga ariko wenda bakadutekerezaho mu buryo bumwe cyangwa ubundi namwe ndabashimiye ni ukuri turaho turakomeye Emi hari ijambo ry'Imana rivuga riri muri Zaburi 124 rivuga ngo iyaba Uwiteka atari we wari uri mu ruhande rwacu ngo aba ariko Abisiraheli bavuga none wenda hano hari Abisiraheli dushobora kuhashyira Abakristo cyangwa Abanyarwanda bavuga none iyo Uwiteka atari we wari uri mu ruhande rwacu ubwo abantu baduhagurukiraga baba baratumize bunguri tukiri bazima ubwo umujinya wabo wacanwaga kuri twe amazi aba yaraturengeye rwose isuri iba yaratembye ku bugingo bwacu
amazi yihindurije aba yaratembye ku bugingo bwacu uwiteka ahimbazwe utadutanze kuba nk'umuhigo w'amenyo yabo ubugingo bwacu bukize nk'uko inyoni iva mu kigo cy'abagoyi ikigoyi kiracitse natwe tuvamo turakira gutabarwa kwacu kubonerwa mu izina ry'uwiteka wari mu ijuru n'isi amen ngaya magambo ari kumfasha cyane arimo aranyubaka kuko yabo uwiteka atari we wari uri mu ruhande rwanjye wenda ndivuga nje kuko ari ngiye turi kuganira ndakubwiza ukuri ko ubwo abantu baduhagurukiraga ubwo umujinya wabo wacanwaga kuri twe amazi yihindurije aba yaraturengeye n'isuri yaratembanye ubugingo bwacu ariko ndashimira Imana yuko tukiriho duhumeye kumuka abazima tukiriho dushimira Imana tukiriho tukibasha kuvuga tukiriho tubasha n'ubundi gukora nyine ibiganiro nk'ibi ngibi mu buryo bumwe cyangwa ubundi nari maze iminsi mbuze abantu batakimbona mu biganiro abibaza icyo uko byagenze bibaza uko icyo nabaye ariko wenda mu iki kiganiro muri buze gusobanukirwa ariko iteme yo kubura kwanjye cyangwa intego ni iyi ngiyi nsohokanye no ndirimba ivuga ngo iyo witeka atari wari uri mu ruhande rwacu ngo abari ko abantu bavuga none ubu tuba twarabizwe bunguri tutakibukwa kuko umujinya w'abantu wacanwe kuri twebwe amazi arihinduriza ariko isuri ntiyatembana ubugingo bwacu none turashimira Imana cyane n'ukuri Joel umuyobozi w'ikinyamakuru yobokamana TV ndetse niyobokamana.rw Yego. Ntekereza ko ni kimwe mu kinyamakuru cyakunzwe cyane muri Sinaita Industry Sinaita Ministry ya Gospel hano mu Rwanda. Kandi ntekereza ko ibi byatangiye kera kubera benshi bavuga bati Joel yuvuze izina Joel Sengurebe benshi bararyumva cyane. Ariko noneho bagashingira cyane cyane ku bikorwa byivuga butumwa akoze cyane cyane kuri umusozi wivuga butumwa rya media cyangwa se rikorera kuri media cyane cyane kuri murandasi. Hanyuma uragenda urabura mu minsi iri imbere cyangwa se wenda mu minsi iri buze hari ibyo uri gutegura wenda bibuze kutugeraho ariko mu minsi ishize abantu bazi ngo Joel yari yaraburiwe irengero kuburirwa irengero k'umuntu bishatse gusobanura iki ntabwo kuburirwa irengero nari impari ntabwo naburiwe irengero ahubwo kerekana narariburiwe online cyangwa mu biganiro bari kuvuzeho kuri murandasi ntabwo nabikoraga ku mpamvu nyine zitandukanye ariko ndaho nyine ndakomeye nduyu nguyu mubona icyo nshima Imana nuko nkiriho njye umeka umwuka abazima mu gihe byagombaga guhitana umubiri cyangwa n'ubugingo bwanjye byangeze amajanja cyangwa byari byinshi ariko ubu nkaba nkomeye nshima Imana Joel ngira ngo tudatinze wakunze kugaragaza ko hari ibyari bikwasamiye bivuze ko byanakwatatse hanyuma muri uko kwataka nibyo byatumye ubura abantu benshi baravuga bati Joel ko yabuze iyo bokamana ko itari gukora bimeze gute ariko noneho muri uyu mwanya nkibaza Joel noneho twamugezeho tuganira nawe dusanze asa n'uzutse muri make inkuru yatangiye ite inkuru yanjye yatangiriye kwa shitani ngaho Satani zose wose wibibi byose okay nuko twagiye ntidutiriwe yatangiye kwa Satani bakora inama ikuzimu bavuga baturiya muntu se urutubangamira ukora ivuga butumwa katwaka abantu zana bakozi b'Imana bakabwiriza bakagira gute twabikwara iki ehe vwati reka tumubangamire muri ubu buryo dukoresha ibi nibi gutyo bakubankorera inama barabyanzura nyine umugambi wabo cyo koze ntiwagezweho kuko bashakaga guhitana ubugingo bwanjye nubwo wenda mfite ibikomere ariko basi ndacyariho ndahumeka wenda reka bari ko mvuga noneho inama imaze gukorwa rero bagize ibyo bakora kugira ngo batangire kugira ku ntego cyo koza biza kurangira nyine batayigeze hariyo mpamvu nkiriho mu ngihumeye kumwuka abazima yego Joel yobokamana rero avuye ikuzimu Imana iramuzuye ariko nubwo shitani yamugambiriye ibi ntibyabaye wahuye n'abaruzi emi nahuye n'ibintu byinshi pe muri iki gihe maze narabuze cya mbere narindwaye kandi ndwaye umuntu ntabibwiye atashobora kubimenya rwana urwo rugamba rwana nabyo ntuje kubera ko uburwayi narindwaye bari barandoze hari ukuntu umuntu avuga ngo iyo umuntu avuze ngo bari baramuroze
ngo bari kwiteza abarozi n'ubundi bamuroze cyangwa bamuroga ariko njyewe numvishe nabivuga kugira ngo abantu babe maso kandi basenge kubera ko njyewe muri njye mu kurogwa ntabwo ikintu cyankomerekeje cyane ari uburozi ahubwo nakomerekejwe cyane no kurogwa n'abantu niringiraga cyangwa nizeraga yuko ari abakristo ari abakozi b'Imana baza kuri izi kamera bagakundwa bakashuka abantu bakazana ubutumwa Imana iradutumye ibi n'ibi ukabona abacuranzwe bayobotswe mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko abo bantu ukamenya ko bahacuza umugambi banawugeraho wo kukugirira nabi bagakoresha uburozi emi icyo kintu nicyo cyankomerekeje kurenza ibintu kurenza no kuba waburiye yego kuba naburiye ni kimwe kuko nabandi baraburya kimwe nabandi baraburya bakirutsa nkuko nange byambayeho ariko umuntu utakeka ikintu gikomeye nuko umuntu udakekwa umuntu wigaruriye imitima y'abantu umuntu rwose umva uvuga ukagira ngo ari gukora ibintu nk'ibyo ngibyo nicyo cyababaje cyane mu bishoboka kaza kuba wakiriye mana yego nagize ne wakiriye akaza ukamuhivuga butumwa kuri platform yawe niwe uhangara gukora ibintu nk'ibyo aha mba urumva bite yagahinda mana nubwo uri kubica hejuru ntabwo urumva ntabwo hari igihe ushobora kuvuga ibintu aho kugira ngo usenye nako wubake ugasenya ariko ikintu nabwira abantu wenda muri iyi situation ntabwo ndibuze kuvuga ngo ni runaka ngo ni inde hoya ntabyo navuga ntabwo wamuvuga ntabwo ari ngombwa kubuvuga ariko icyo nzi cyo ndakubwiye ngo ikintu cyankomerekeje kurusha ni ukubona umuntu wabikoze juste cyangwa ababikoze ari abantu biyita abakristo bikarengaho kwitwa abakristo bikarengaho ko biyita abakozi b'imana abahanuzi rwose bayobokwa ariko bakabigambirira nta kibazo dufitanye ese barenze umwe pole muvandi ishusho y'umuntu siwe muntu kandi muri iyi minsi birasaba abantu kwitonda no kwitwararika ku bantu bose bazaba babwira ko ari abakozi b'Imana ku bantu bose bazaba babwira ngo ni abahanuzi ku bantu bazaba babwira ngo Imana iradutumye ku bantu bazaba bavuga ibintu bitandukanye ngo ni intumwa z'Imana ngo ni ibiki abantu bakwiriye kwitonda mu minsi kuko ibihe birakomeye kandi ntabwo byoroshye bo muri make wenda nasubizaga aho narindi ku unarindi kurwana n'ibyo bintu byo kurogwa urumva iyo bibaye umuntu agerageza gushaka imiti kwirutsa n'ibindi mu buryo butandukanye n'ibindi nyine awenda niho nari impugiye rero nicyo gika cyatumye Joel abura nicyo gika cyatumye Joel abantu batapfa kumubona kandi mirwana nabyo mwibanga rituje bucece numvaga kubibwira abantu n'ubundi hari igihe ubwira umuntu ukagira ngo uri kumutakira cyangwa uri kumubwira wenda ngo agufashe gusenga ahubwo akagufasha kugushugera no kugukomera kuko niko nyine bamwe mu bantu bameze cyane cyane muri iyi industry ya gospel tubayemo ariko ndashimira Imana Uwiteka himbazwe ko atadutanze kuba nk'umuhigo w'amenyo y'abanzi bacu ikigo cyaracitse tuvamo turakira kuko gutabarwa kwanjye mu minsi itambutse nkuboneye mu izina ry'Uwiteka wari mwijuru n'isi kuko ntabwo byari byoroshye byari bikomeye ubona rwanaga n'ibyo by'abarozi y'ubutamikano ndwana n'ibindi by'ibihuherano ndwana n'ibiki n'ubu ngubu ndacyari mu rugamba mu ntambara ariko wenda ndorohewe niyo mpamvu naje kuvuga ngo njyewe ndashaka kubwira abantu bo biyobokamana badukurikira ahantu narindi cyangwa impamvu ntari ngiri gukora ibiganiro nanababwira yuko nagarutse mu kazi nk'uko bisanzwe mu by'ukuri ndashima Imana yuko nkiriho kandi mpumeka umwuka bazima wenda nicyo ngicyo navuga muri make Joel ntago ndi bugutindana uyu munsi kubera ko abantu bari bategereje kukumva cyangwa bakubona ariko uri mu bantu bagize impinduka muri gospel
hano mu Rwanda uri mu bantu bakira bavuga butumwa bakomeye n'abadakomeye aboroshye n'abatoroheje abamenyekanye n'abataramenyekanye abakoze amahano n'abatarayakoze uri mu bantu bamenyekanye kucyo nakwita uyu murongo ukomeye wo kwakira abantu benshi cyane ko natwe aba twagiye tumenya benshi ari bo wagiye uduhuza nabo uduhizo connection ndetse n'abadukurikiye kandi niko babizi hanyuma Joel ntekereza ko benshi baribaza impamvu yo kutagutera amabuye ushobora kubaza ngo kubera icyumba jeje gutyo uri mu bantu bakira bavuga butumwa benshi babaye n'abeskoro bandi babasambanyi urumva iyo tuvuga gusambana ntibanyumve nabi bibiri ivuga gusambana kwinshi sibyo ariko noneho hari nuko umuntu ashobora gutunga urutoki ugasanga umuntu afite ubuhamya bubi kandi twamumenye kuyoboka amana ari umuvuga butumwa urugero aburabizi baguciye imbere noneho mwibaza ngo uyu munsi abantu baramutse bafasha amabuye bakayagutera baba bakurenganije ni iki cyabaye cyatumye umunyamabanga w'abo bakozi b'Imana benshi bagiye bakora aya mabara nukuri kw'Imana mbega ikibazo Yesu Kristo mi baraga. Mane ntabare. Bega ikibazo. Bani byo mane. Na urerero kahubwire. Kuko hari nabantu. Ntanazana ni mfite liste hano yose bayimpaye. Byihorere. Dore runaka, dore runa bagira muri 25. Hari nabantu. Urutonde rw'abantu 25 Joeli yahishiriye kandi ariwe wabakiriye abantu babyitondere mu kigano cy'ubutanda ruba cyangwa ndubaye nonana abantu babye ikigano mu kirangiza abantu babyitondere bataza gutekereza yuko umukozi w'Imana cyangwa bavuga butumwa bakorera kuyoboka Imana cyangwa banyuze kuyoboka Imana bose ari abana atari abakozi b'Imana okay sibyo ushobora kuvuga gutyo abantu bakagira ngo iyo bakamana yakoranye gusa n'abantu batari abakozi b'Imana oya baraboneye ariko si bose nanatekereza yuko mu bo twakiriye benshi ntabwo benshi ari abakora nabi mu by'ukuri harimo abakozi b'Imana bazima rwose banakoze ivuga butumwa mu gihe cyabo n'ubu ngubu bakirikora kandi abantu bari Imana barahembuka barakizwa bakira agakiza mu buryo bumwe cyangwa ubundi kuvuga ngo Joel kuki wawe umunyamabanga wabo n'ukuri njyewe naherukaga umuntu ambwira ati mpi ikiganiro mpi ijambo ry'Imana agira gutya nkamwakira n'ubu ngubu ndacyabikora ibyakurikiragaho nyuma ntabwo nabimenyaga sibyo ibyakurikiraga nge naramurikaga umuntu kandi ntabwo namumurikaga nze ko aje kuvuga ijambo ry'Imana ashaka ko rimukorera icyo ashaka kurusha ko ryamukorera icyo Imana ishaka mu mitima y'abantu amakosa rero bagiye bakora menshi bagiye bayikora bayakorera inbox n'abantu batandukanye bavuganaga n'abantu batandukanye nyine bamenyanye babiturutse kuri social media uretse n'iyoboka mana n'ahandi atandukanye kuba rero baba baranyuze kuyoboka mana ntaho bihuriye na gatoya na Joel kuvuga yuko ngo ndumunyamabanga wabo oya kuko icyambere abeskorotse abantu bakabakuramo amafaranga ntabwo twayasangiraga oya nta nutsina nabimenyaga cya kabiri abakoze ibyaha runaka ntabwo twabikoranaga cyangwa nari umukomisiyoneri wabo ngo ndabahuza n'abantu babone uko bakora ibyaha sibyo icya kabiri nje ntabwo ngenzura ntabwo nshinzwe kereka umuntu namubonye nkamumenya wenda icyo gihe ni umuntu ashobora kuvuga ati se uyu muntu reka ndeke gukomeza kumuha abantu kuko ndabona intego afite atari uvuga butumwa ariko mu gihe umuntu aje yigize nyoni nyinshi aje kubwiriza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo akuyoberanyaho ukumva ibyo avuga ntabwo biri gusebya Imana ukumva kuri ni umukozi w'Imana ukabona abantu baramukunze n'ubwo ubwo nabwirwa n'iki mu by'ukuri ibyo akorera ni bogise cyangwa ande woro yuko dutandukanye anje kuvuga rero ngibyo ntabwo nge ndumu komisioneri wabo nturi umunyamabanga ntabwo ndumu nyamabanga wabo nta naho muriye nabo hari nabantu bajye banyandikira banabinyangiye bakamwe ngo barunaka ngo baratweskorotse baturira amafaranga bigenda gutya na gutya ngo ni wowe waduhaye ngo zikariwe natse nimero ze biki nibiki ngimani kubabarire nkamata ariko nshu turandenganya nge ntabwo nari nzi kameze gutya cyangwa bimeze gutya na gutya ati kwirirwa rero unyishyiramo ukirirwa uvuga ngo ninjye waguhuje nawe ati njyewe nari umunyamakuru
ukora ibiganiro nka bya prodinga nigendera ibindi byaberaga in box ibindi byaberaga baganiraga nyuma y'ikiganiro baganiraga nabantu nyuma ibyo nje nibindeba ara kuko aru harabantu menshi umuntu aba yarafashije bakahakura umugisha mu buryo bumwe cyangwa ubundi uwo mugisha yari uwo muntu ngewe nta nta kindi ntabwo ngarukaho nge ngombuje ngo ngo kuko ngo bamuhaye ngo ibiki ngo byagenze gutya ngo na Joel ngo biramugiraho impagite idasanzwe uretse iyuko ngewe nakoreye imana nka muri ku muntu ubundi nka muha abantu nyine abantu bakamuha ibintu bikamuhindura umuntu ibyo rero byababahemukiye by'abeskorotsa abantu ibyo abafite ukundi babigenje ntabwo bakuye kubishyira ku mutwe wanje rwose nigeze nanabikoraho ikiganiro cyo genda byibuka ndimo niyegiskiza mbona abantu bamereye nabi ngo nabahuje n'abeskoro n'ibiki ariko pe ndarengana rwose nta ruhare na rutoya umutima wanyu cinje ko ruhare nabigizemo cyangwa ko hari kosa nabanarabikoreyemo mu byukuri. Okay Joey, na navuze ngo ntituri buze gutinda ariko noneho se hari ababonye umugisha hano kuyoboka mana basi baza kukureba ntabwo ari ngombwa eh ntabwo ari ngombwa papa tarapfa baba tarapfa yajyaga mwira ngo nukorera imana ukayikorera mu ntego zo gushimwa n'abantu uzakomereka kubera ibyo bintu papa yanyigishije bituma ndenga ibyo bikomere singombwe ngo abantu ngo niba nakonakiriye abantu cyangwa narafashije abantu ngo bakagira ibyo bageraho cyangwa bagatera imbere ngo ni ngo baze kunshimira oya ntabwo ari ngombwa wenda mbigure n'urwo hari abantu benshi usanga bavuga ngo Joel ngo ni PR ngo bakozi b'Imana ngo bavuga neza ngo ibiki n'ibiki ngo bamushyira kuri payroll ibintu byinshi by'amarimera bavugwa ariko ndagira mbabwize ukuri ko ngiyo ndi gukora ibiganiro iyo ndi kuvuga umuntu neza cyangwa ndi ku mbona bamuvuze nabi nkamuvuga neza cyangwa nkagasobanura ibyo kuko mbizi ni urugero ntabwo mfite intego yuko ndi gukorera uwo muntu ngiye mba ndi gukorera Imana kandi mbazi yuko ariyo izampemba rwose ni ukuri sinkwiye kuba victime wabene ibyo by'abantu bahemukiye abandi ababavuze nabi kuvuga neza umukozi w'Imana gukora inkuru nziza ku mukozi w'Imana ni impano cyangwa niyo kariyeri yanjye niho noriyanta ibintu byanjye ntabwo ari ukukora ubupiyara si ukugira ngo mpakwe si ukugira ngo mpembwe naba narakize nanjye nibyo nibaza naba narakize ntabwo ndi gushaka kwereka abantu yuko ndi umukene batagira ngo nje gusabiriza abantu nabo ndabazi ariko nanone waguha ituro ntabwo twamurwanya yego barimpaye sinaryanga uwarimpa ariko yaba ibyo nkora gutya nkora nyine byo kuvuga neza abakozi b'Imana mbikora kugira ngo banyiture bampa amafaranga bagire gute ntekereza ko naba ndi umwe mu bantu ubuzima bwanjye bwahindutse cyane kuko nagize n'amahirwe yo kuba naragiye mvuga neza abantu kandi bakomeye ariko ibyo byose Imana niyo izampemba ntabwo bikora ngo mpembwe n'abantu babikoze biba ari byiza ariko nta muntu numwe mbafiteho urubanza rwo kuvuga ngo uyu muntu ngo kuki namuvuze neza ngo kuki namuvugiye none ngakaba gatampembye ngatampaye amafaranga emi ibyo bintu rwose pe nta mutima mba mfite umeze gutyo ndi imbere y'Imana mba nkorera Imana yo mu ijuru ngo izampembe ntabwo nkora kugira ngo abantu banshimire rwose ibyo uvuze birumvikana kandi buriya ushobora kuvuga umuntu neza none muri 2024 inyiturano y'ineza wavuze ikazakugeraho muri 2030 ugira neza ukayisanga iyo ugiye wagira nabi bikagugaruka ukiriho ushobora kuvuga umuntu nabi none ukabona nta nicyo bitwaye wenda pe nta nicyo gutwaye bigatuza burundu ariko iyo nabi wagize ukazayisanga iyo ugiye imbere Joey, mbere yuko ngusezerera ngo tugane ku musozo witeguye kubabarira abantu babiri ngiye kukubwira uwa mbere ni uyu muntu waguhemukiye kandi izi nama zakozwe kugira ngo baguhemukire kandi n'uburyo mwakoranye ivugabutumwa hanyuma uwa kabiri
ni bari abantu wagiye uha platform bakayikoreraho bakayitangiraho message cyangwa se ubwo butumwa bukagera kuri banyiri ubwite ejo bakarenga behind ko bagenda bakajya gufata za ndonke bakura kuri ba bantu bigatuma ba bantu barakwitwayeho abakozi b'Imana benshi bavuga ko wagiye ubikira amabanga kandi ntayo nkuko bisobanuye ese witeguye ko babara baramutse baje bakakugana nyuma y'amakosa uzi bakoze hanyuma tukagana ku musozo nditeguye na nubwo intambwe yo kubabarira numva nayitera ruko baje numva naranababariye bataraza okay njewe nta urababare ntabwo naza kubivuga ariko nateye intambwe yo kubivuga uburyo mba nakiriye yuko namaze kubabarira ikindi mvuga abantu si ubu dore ntubona ko nivugiye gutya nta muntu mvuze rwose bantu bakurikiye iyobokamana mbabwiza ukuri nta muntu mvuze nta zina mansi yonye ntawe ugeze uvuga izina ry'umuntu rwose batajya no bakeka ntihagira umuntu mukeka ntihagira umuntu muvuga ntihagira umuntu mwikoma cyangwa ngo hagere nanjye muri umuntu nyikoma umugozi w'Imana cyangwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi nta numwe mvuze nta rwose sina benshi sina nuko aba nuko abo mwagatukisha bose niko bavuga ariko tuvuze abavuga butumwa ntabwo turi kuvuga abavuga butumwa bose tugose ariko icyo mbwiye abantu nuko nagarutse mugiye kongera mubone bya biganiro byanjye ngiye kongera mbatumirira abantu bafite ubuhamya ngiye kongera basesengurira inkuru zitandukanye ngiye kongera nyine nkuriye ibiganiro ahubwo ndabinginze wowe wari umaze iminsi utareba iyobokamana kubera ko wajyagaho ntugira inkuru ubonaho ongera ugaruke nagarutse guhera nonaha rwose ndumva nagarutse kandi nzi ko ibintu byose bizagenda neza hamwe no gusenga no gukorera hamwe Imana ibahereze umugisha cyane arakoze cyane Joel nge nari umurwaza we hanyuma twicaye hano ku Gitego Hotel ni Remera hafi ya Contrôle Technique cyangwa se nyuma ya Contrôle Technique niho dukoreye iki kiganiro aya masaha hanyuma rero ugiye kureba iki kiganiro cyangwa se ukirebye Imana iguhe umugisha wakoze cyane hanyuma wenda Joel urumva umuntu umaze iminsi arwaye ntago ari ibintu byoroshye kumwandikira kumuhamagara kumuha pole nyine numugisha muramukorera ariko nayo birakomeza kumwereka ko muri kumwe nawe rero reka munyemerere Joel mushimire tugana ku musozo hanyuma nawe kandi yongere gushimira abantu nkuko yabivuze ariko noneho ibyo twijeje nyine ubagiye kubikora mubitegereze Joel naho uta murakoze cyane nawe ubundi butumwa wumva gushaka gutanga niba nta bundi butumwa nubwo kubwira abantu ati mugaruke kuyoboka mana nagarutse kandi ngaruye ingamba zikomeye nibiganiro byiza ndabizi n'abatumirwa bavuga ibintu bifatika mbese nzi ko mutazabura ntabwo muzigera mu buri cyo kureba kizima kandi nzi neza ko tugiye gukomezanya neza kandi mukomeze mudusengere natwe turabasengera Imana ibahe umugisha cyane Imana iguhe umugisha wakoze cyane Joel